Zoba ibitaro byari byanze abantu ariko Imana ihagarana natwe gukomeza gukura kuba mu ruhande rw'Imana ariko hari amagambo Imana yari yaravuze hari ibihe bidashidikanwaho yuko Imana yakoze imirimo ikomeye twagendaga mu ishyamba kesha ubuhanga n'igikundiro nagize kuba ahubwo Imana yambere gikurikirana igihe kimwe amaboko y'abantu yarandekuye n'aya mahanga nkaba ntayahamagara ariko Imana imbere gikurikirana sinzongera kwiheba namaze kumenya ko mu ijuru ufite umuntu uvugira mpamya yuko ubwo izina ryanjye riri ku mutima we ukamvugira nta mwanzi wamunyirukana akurikirana ibyanjye bucece kandi akantu igisubizo kinyuze umutima wakurikiranye bya Yakobo agakurikiranye bya Yosefu muri gereza aracyakora meze utekereze umugambi w'Imana ku buzima bwawe Bibiliya iravuga ngo hari kurira kwarara umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga ndagira ngo wegerane natwe ufate umwanya wo gusenga no gushima Imana kanezera kwibyanjye azakomeza kubikurikirana impamvu nkubwiye ayo magambo Imana yakubereye gikurikirana no mu gihe byane zirenze nyinshi zatumye Imana igusigaza wowe unkurikiye zatumye Imana ikurinda zatumye Imana ikugeza kure zatumye Imana yongera guhagarara nawe none umaze gukura umaze gushibuka urimo urabona imirimo y'Imana mu buzima bwawe urimo urabona ko Imana irimo ikora uko bukeye n'uko bwije tabara abantu bawe maze ubiyereke abari muri iki gihugu cy'u Rwanda n'abari hanze yacyo buri muntu wese ufite umutima ushavuye nawe uri n'ikiganza cyawe umugirire neza kuko umugambi wawe umuriho usumba cyane ibyo ari gucamo by'uyu munsi cyangwa iby'amateka ye yabaye akahise cyangwa se igikomere cy'amateka afite Shuti bakunze birembo ryera turagira ngo tubasuhuze tubifuriza ibihe byiza aho muherereye hose muri cya kiganiro duhumurizanye ariko intego dufite no kugira ngo abantu bongere bakomere mu mitima muri uyu munsi twatangiye ibihe bigoye abantu batandukanye ibihe by'icuraburindi ku gihugu by'icuraburindi ku banyarwanda ndagira ngo twongere kandi tuganire nubwo twahuye n'ibiturushya ariko twongere dutekereze cyane ku mirimo y'Imana ikomeye komeza kubana natwe muri iki kiganiro duhumurizanye ariko twibuka tuniyubaka tunavuga imirimo y'Imana ikomeye irenze iyo twebwe dushobora gutekereza icyo Imana yakoze icyo Imana yaremye kuri twebwe noneho dutekereze n'ishimwe mu mitima hari amagambo Pawulo yavuze n'abakoreno ba kabiri igice cya mbere umurongo waho wa munani yaravuze ngo bene data ntidushaka ko mutamenya akaga n'amakuba katubayeho bene data ntidushaka yuko mutamenya amakuba yatubereyeho muri Asiya ko twaremerewe cyane cyane kuruta uko birenze uko twabitekerezaga ibyo byose byatubayeho ariko birenze uko twabivuga ariko muri uru rwandiko Pawulo yanditse yaravuze ngo bene data ntidushaka ko mutamenya amakuba yatubereyeho muri Asiya ko twaremerewe cyane kuruta ibyo dushobora ndetse bigatuma twiheba ko tugiye gupfa twibwira ko duciriweho iteka ryo gupfa kugira ngo tutiyiringira ahubwo twiyiringire Imana izura bapfuye iyaturokoye urupfu rukomeye rutyo nanone iracyaturokora kandi twiringira yuko izakomeza kuturokora namwe mufatanye natwe gusenga kugira ngo impano twaheshejwe na benshi bayishime Imana bashimire Imana kubw'Imana yacu amen aya ni amagambo Pawulo yavuze mu gihe yari mu mubabaro yandikira itorero ry'i Korinto
aribwira kaga n'ubuzima bagiye banyuramo bahuye n'ibintu byinshi bikomeye bahuriye n'ibintu bibagoye bahuye n'ibintu byinshi barakubiswe barababazwa bagera ahantu bibwira yuko bagiye gupfa nta buzima bwari bugisigaye ariko Imana avuze aya magambo yaravuze ngo ariko Imana iraturokora kandi iyo Mana twiringiye ko yaturokoye nayo izakomeza kuturokora aganira ayo magambo yabwiraga abantu bo mu itorero ry'i Korinto arabwira ngo ndagira ngo rwose mutamera nk'abaguwe gitumo nibagerageza kuko dufite Imana ibasha kurokora abantu baba bari mu kaga cyangwa baremerewe nshuti mudukurikiye ku irembo ryera mwahisemo neza ndagira ngo usane n'ubundi kugira ngo ukore subscribe dukomeze muri iki kiganiro ni ukuvuga no gukanda hatukura hanyuma warangiza ugakurikira iki kiganiro cyacu ni mu kiganiro duhumirizanye twinjiye mu bihe bikomeye by'icuraburindi byagwiriye abanyarwanda batari babyiteze kubwo impamvu za politike yewe ntidushobora no kuvuga ngo ni ibintu by'impanuka kuko ni ibintu byari byarateguwe na politike mbi ariko nanone ndagira ngo nanone tubonemo ukuboko kw'Imana ukuboko kw'Imana kwatumye twongera kubaho ukuboko kw'Imana kwatumye Imana ihagarana natwe twabonye ibihe bikomeye aho umuntu ahamagara umuntu ntamwumve ahamagara abari inshuti ze bose bakamureka aho ajya ku musozi abantu bagakomera aho ashaka inshuti zose zikamutererana ariko agasigarana n'Imana ye aha ngaha ndagira ngo tuze gutekereza cyane ku ijambo umugambi w'Imana wo guhagararaho amaboko y'abantu yakurekuye aya mahanga yakurekuye inshuti zakurekuye abantu bataku abo wizeraga bose ko bakakubereye inshuti abo bose bagiye ariko ugasigarana n'Imana ndagira ngo mvugane nawe ukiriho nkubwire ngo yaturokoye urupfu rukomeye gutyo izakomeza kuturokora joro ry'icuraburindi mu manywa akomeye mu mvura nyinshi mu ijoro ry'ibidashoboka twabonye Imana ariko Imana ikomeza kugenda ibana natwe niki dushatse kuvuga hari igihe amarira yacu cyangwa se ibyari bitwenge byacu n'indirimbo zari zadushizemo twibazaga ngo ni ryari umuntu azongera kubaho ni ryari umuntu azongera kureba izuba ni ryari umuntu azongera gutekereza ariko Imana haleluya Imana yabanye natwe twongera kubona Imana kubona Imana impamvu uvuga ngutyo dufite impamvu zituma tuvuga dutyo Pawulo yaravuze ngo bene data ntidushaka ko mutamenya akaga n'amakuba byatubereyeho muri Asi twarababajwe birenze ibyo kwihangana turiheba kuko twabonaga ko tugiye gupfa rwose ariko iyaturokoye urupfu rukomeye rutyo la bile simande de contraise twizera ko izakomeza kuturokora birashaka kuvuga iki twizeye ko Imana yacu amaboko yayo adasaza twizeye ko kandi amaboko yayo atazadutererana twizeye amaboko yayo ko haba mu ijoro ry'umukara mu gicucu cy'umukara munsi y'urutare rw'umukara Imana izakomeza kubana natwe iyo yagiye ihagarara natwe igenda idushyigikira uko bukeye n'uko bwije igihe kimwe imvura yaragwaga amanywa yari yanze kwira nijoro ryari ryanze gucya abantu barapfaga hariho umubare uteye ubwoba ibitaro byari byanze abantu ariko Imana ihagarara natwe
gukomeza gukura kuba mu ruhande rw'Imana ariko hari amagambo Imana yari yarabuze hari ibihe bidashidikanwaho yuko Imana yakoze imirimo ikomeye twagendaga mu ishyamba bamwe bagendaga mu ishyamba abandi bagendaga mu ijoro ntacyo kurya cyari gihari ayo mateka dufitanye n'Imana atwemeza cyane ko Imana yacikora imirimo ntago dushobora kuyibagirwa twabonye Imana itareka umuntu umugambi w'Imana usumba cyane ibyo ducamo ubu abantu bamaze kwiyubaka bamaze kongera kuba abantu abasenga turasenga abavuga Imana turayivuga abantu bamaze gushibuka nubwo cyari igiti cyatemwe ariko kugira neza kw'Imana gusumba cyane ibyo duca mu bya buri munsi twabonye ukuboko kw'Imana reka mvuge ngo twabonye imirimo y'Imana uremerewe se no kwiganyira ugira uti ntibikihanganirwa mutima wa uruke uremerewe se no kwiganyira ariko Imana idafite Imana yagiye itutabara inshingano zikomeye yatabaye abantu benshi ariko twabonye Imana Imana ikora imirimo ikomeye abantu benshi baratanga niyo mpamvu uko bucya nuko bwira ntabwo dushobora kwirengagiza imirimo y'Imana twarayibonye mu gitondo twarayibonye mu mugoroba twarayibonye bwije twarayibonye bukeye Imana yakoze imirimo ikomeye abantu benshi baratangara twavuze ngo iyaturokoye urupfu rukomeye niyo umunsi iracyaturokoka kandi izakomeza kuturokora kuturokora kw'Imana yari tubikiye impamvu hari impamvu zirenze imwe zirenze nyinshi zatumye Imana igusigaza wowe ukurikiye zatumye Imana ikurinda zatumye Imana ikugeza kure zatumye Imana yongera guhagarara nawe none umaze gukura umaze gushibuka urimo urabona imirimo y'Imana mu buzima bwawe urimo urabona ko Imana irimo ikora uko bukeye nuko bwije Pawulo rero yavuze ngo bene data ntidushaka ko mutamenya akaga n'amakuba byatubereyeho muri Asiya twarabajwe birenze ibyo twakwihanganira muri uyu mwanya turagira ngo tureme ihumure rikomeye ihumure ku bantu bababaye ihumure ku bantu bashavuye ihumure ku bantu bahuye n'amateka arayaranze igihugu cy'u Rwanda ari n'abandi bafite amateka wenda yihariye ariko nabo tubabwire ngo yabarokoye urupfu rukomeye rutyo n'iyo munsi iracyabarokora kandi gahunda y'Imana ni iyo kubageza kure kuko umugambi w'Imana twongere tubivuge usumba cyane ibyo mucamo umuririmbyi yararimbye ngo Imana niyo yonyine ibasha guhindura amateka y'umuntu ibasha guhindura ikuzuza umunyamirabarishimwe niyo yonyine Imana ibasha guhindura umubabaro wawe ibyishimo Pawulo rero avuga ayo magambo yaravuze ngo tumaze gukira tumenya ko icyo kirwa cyitwa Merida tumenya ko bene icyo gihugu bafite imiterere y'umwihariko ariko ndagira ngo dufate umwanya ukomeye cyane wo gushimira Imana yabanye natwe bira yavuze ngo iyaturokoye urupfu ruzebore trace in God urupfu rukomeye rutyo izakomeza kuturokora
ntabwo Imana izareka kuturokora. Ntabwo Imana izareka kuturokora. Izakomeza guhagararana natwe bukeye cyangwa bwije. Imana izahagarara natwe ku manywa cyangwa nijoro. Dufite amateka dufitanye n'Imana, kuko twabonye ko hari igihe twageze mu rupfu Imana irahahagarara. Twabonye ko twageze ahantu twihebye rwose, Imana irahahagarara. Hari n'aho twageze turayibabarira, turayibwira ngo eze ubugingo bwacu, ariko Imana iravuga ngo naravuze kandi ndacyakora, ikomeza guhagarara natwe. Turagira ngo tukureme imihumure, tukubwire ko umugambi w'Imana usumba cyane ibyo uri gucamo. Ariko kuko Imana ikuzi, ikwemera, ikwizeye, igushaka, yakubitse nk'urubuto rw'umugambi wayo. Hagarara kigabo kandi ukomere, ntutinye kubiri kubaho, ahubwo wizere Imana na Yesu wizere. Imana izi kurinda. Mama, ndagira ngo nkwibutse ko ubuzima bwacu bwanyuze mu kaga gakomeye, twanyuze mu bihe by'inzara, twanyuze mu bihe by'intambara zikomeye. Iyo umuntu yabonaga bukeye, yatekereza ko ejo buzima. Ariko kuko Imana isumba cyane ibyo dutekereza, Imana ikomeza kwigaragaza mu buzima bwacu. Uyu munsi turiho kandi twizeye kubaho. Niyo mpamvu umwe yavuze ngo simbikesha ubuhanga n'igikundiro nagize kubaho, ahubwo Imana yambereye igihugukiraho. Igihe kimwe amaboko y'abantu yarandekuye, n'aya mahanga nkaba ntayahamagara, ariko Imana imbere igihugukiraho. Sinzongera kwiheba, namaze kumenya ko ndamenya yuko ubwo izina ryanjye riri ku mutima we, ukamvugira nta mwanzi wamunyura, ibyanjye mukiza kandi akampigisa. Wakurikirana ibya Yakobo, wakurikirana ibya Yosefu muri gereza, aracyakora kandi azira kugerageza kuza. Impamvu mubwenge Imana yakubereye igikurikirana, no mu gihe byasaga n'ibidashoboka, no mu gihe wabonaga ko ibintu bitakunda, no mu gihe wibazaga ngo ni iki gikurikira iki, Imana yakubereye igikurikirana. Ndambura ibiganza aho uri wongere ushima Imana. Turagushima Mana nziza, ubitangaza wakoze tuzi imyaka yose. Shima turagushima Mana nziza, ubitangaza wakoze batura inzu y'umwaka wose. Shima turagushima, dufite impamvu nyinshi zo kugushima, dufite impamvu imitima yacu itakwirengagiza yo kugushima. Na cya gihe watubereye Imana, na wa munsi watubereye Imana, na za tariki wabaye Imana yacu, twarakubonye. Nibazaga niba izuba rizagaruka hejuru y'ubuzima, ariko Imana ikomeza kuba Imana, yongera kutugarura mu mwuka wayo. Twiringiye kunesha kw'Imana, twiringiye gukora kw'Imana, twiringiye ubushobozi bw'Imana, twiringiye icyubahiro cy'Imana, kuko Imana izakomeza kubana natwe. Wowe udukora iki? Ntabwo ibikubaho ni umugambi w'Imana ukujyana aho Imana ishaka. Ntutinye, ntucike intege, kandi ntiwihebe, kubera ko Imana igukunda cyane kurenza uko abantu.
ukomeze utekereze umugambi w'Imana. Ibiri yavangwa hari kurira kwarani n'injoro ariko bwacya mu gitondo. Ndagira ngo wegerane natwe ufate umwanya wo gusenga no gushima Imana. Kuko Imana ifite imbaraga, kuko Imana ifite ubushobozi ukomeye ari yacu. Imana imbaraga zivuye ku Mana. Ushobora kuba utekereza ukibuka ibihe byaranze ubuzima bwawe, abawe wabuze, ukibuka inshuti zawe, ukibuka aho mwari mu rungano rumwe bagiye ukibakunze. Ariko uhagarare natwe umwanya wo gushima Imana. Hari icyo Imana yakoze, hari icyo Imana yaremye, hari icyo Imana yabeshejeho. Ndagira ngo usengane nawe, shima Imana, ubwire ngo Mana warakoze, kuko imigambi yawe atari nk'iy'abantu. Abantu bashobora kukwifuriza gupfa ndetse bakabishaka, bagashaka n'ibikoresho bikwica, ariko Imana igashaka ibikoresho bikubeshaho. Uyu munsi uriho kandi nizeye kuzakomeza kubaho. Uri mu mugambi w'Imana, uri mu bihe, uri mu mugambi w'Imana. Imana ifite ibyikwiyumviraho birenze ibitekerezo. Urasha cyane gukora ibirenze ibitekerezo. Uzagera kure, uzaba uwo Imana yifuza kuba we. La pile fotaya zemandre testi semongre wile bone fo reta stesa de gorde. Mana yacu turagushimye, iyo uvuze biba wategeka bigakomera. Ni wowe wenyine utanga ihumure mu mutima ubabaye. Ni wowe wenyine urema ibyari bitugoye byose tugashira intimba. Mu izina rya Yesu dusengeye umutima ubabaye, dusengeye umutima uhagaze ngo wakire ihumure riturutse ku Mana. Oui, na melebo la vole si si mande de konte. Ndagushimiye ko umutima ubabaye uhaye ibyiringiro. Ndagushimiye ko uhagararanye natwe. Ndagushimiye ko utabaye. Gira neza buri muntu wese ubabaye, uhuye n'igicuku cya nyuma, kandi imbaraga zawe zigakora ibintu bikomeye. Izina ryawe rigaragare, izina ryawe rikora ibirenze. Tabara abantu bawe maze ubiyereke, abari muri iki gihugu cy'u Rwanda n'abari hanze yacyo. Buri muntu wese ufite umutima ushavuye, nawe uri n'ikiganza cyawe. Umugirire neza, kuko umugambi wawe umuriho usumba cyane ibyo ari gucamo, by'uyu munsi cyangwa iby'amateka ye yabaye akahise, cyangwa se igikomere cy'amateka afite. Turasabye kugira ngo amaraso ya Yesu amwomore kandi amugirire neza. Urakoze yuko ukoze ibirenze ibyo usabye, kandi imbaraga zawe zikabana nawe. Mu izina rya Yesu.